wabaye munsi mu ba Yakobo usiga tutambutse Yorodani kuko watabaye ku gitaraganya. None twabaye nk'impehe nta muhozi nta n'umuhoza, ushatse wese araturya kamira. Iyo dushatse kukuvuga ibigwi niko batwongeramo intumbi. Ari uwapfuye n'uwarokotse twese twahindutse imyavu. Ari uwakwishaye n'uwatwishe bose biyungiye kutumara. Babahisha amazimbohe none ejo mu gitondo bakabohora. Ngo barimara imizo mponoke ngo batubanganye izina ryacu. Wiyamagika ntitukuvere, wari umusore utagira ukusa, ari uburangaye no ku mutima. None turire mu ntwari turema zadundi mu kintu. Nararushoje nzarusoza, ndaje rwego imfura ya jambo ngarutse ku ngoma y'Imana, dore mukuri nta mushumba. Yego ntwari yanjye batatanya za mponoke imitima yuzuyemo intimba, bakabohora izo mporamaraso ngo zize zusa icyo zateruye, bakunga ubumwe na banga babo bagatonesha ababatumye ngo bo baturane nta mwaga, bagatatanya uwaruharaniye igihe ihanga ryatabaje. Ubwo abagome bagahabwa inteko, bakabona icyicaro tugahezwa, ngo intwari ninyaruhekuye. Humura Rwanda waratubyaye twese ntituzaba ibigwari, igihe kiraje rubemwe abarwa urwango ruzime ducana urutinga n'ibisambo bivuna umuheta abavunyi babo bavunagurike. Intwari nazo ziranga intwari, intambara isigare mu mateka rutabagisha mbaye gakondo Rwanda ihundagara abahanzi. Umuco mwiza ubwo wandare wanduza ishyanga ryaha naho, amahoro atanganwe n'amategeko abatayazi bayanywe nk'umuti, imitima iterere mu gitereko. Ndababaza ubwoko bwanjye mwishe, ndababuza kububera umushumba, ndabanira urwango mwabikoranye, ndabageza n'ubugome mwabicishije. Ndababaza ubwoko bwanjye mwishe, ndababuza kububera umushumba, ndabanira urwango mwabikoranye, ndabageza n'ubugome mwabicishije. Ndababaza ubwoko bwanjye mwishe, ndababuza kububera umushumba, ndabanira urwango mwabikoranye, ndabageza n'ubugome mwabicishije. arakoze cyane Habyarimana Sankara ati nzababaza natwe rero hari abo twiyemeje kubaza ukuntu bakomeje kurigisa abanyarwanda kandi bagomba kubiryozwa.
radiyo ishakwe ijwi rya rwanda freedom movement ivugira i washington dc dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 6 isaha z'i washington dc tukajya na saa 3 z'ijoro n'iminota 6 isaha z'i paris i buruseli n'ahandi mu burayi bwo hagati. Dufite kandi saa 4 z'ijoro n'iminota 6 isaha z'iwacu i kigali. uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 4 ukwezi kwa 12 ukwezi k'Ukuboza umwaka wa 2019. Tukaba tugiye kubagezaho muri kano kanya ikiganiro cya kane tugiye kubagezaho ku nshuro ya 4 ikiganiro affaire Ben Rutabana igisanga ya Habibu Mudasiru, igice cya 4 nk'uko maze kubabwira mu kanya, aho muri ibyo bice byose twagiye tubereka ukuntu FPDM Kayumba na MRND zinyuranye zikomeje gufasha FPDM Kagame kwica abanyarwanda no kwanduranya ku baturanyi. Ibyo rero nubwo wenda tutari buze kwivuga, ngira ngo buri wese arabona ibiriho biba muri kariya karere kacu mu by'ukuri ibyakuruwe n'utwo dutsiko tumaze kuvuga, udutsiko twabaye ku butegetsi tukavaho nabi, n'agatsiko ubu ngubu kabugaruye kabufashe nabi, ndetse n'abasukuma ngo babe bagarukanye ibyoretse igihugu aribo za MRND izo ngizo ndetse na FPDM Kayumba. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbashuje, mukaba muri kumwe kandi na Bwana Jonathan Musonera. Nsaba kubasuhuza. Reka Jonathan nakubonye muri studio, reka ngufungure mikoro none usuhuze inshuti za radiyo ishakwe ziro zitwumva. Jonathan, mikoro yafunguye rero, niba uriho nyumva wayifata ugasuhuza abari batwumva. Ndakumva neza muvandimwe Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza. Urakoze. Reka ngushimire kuba wabashije gutegura iki kiganiro, nshimire n'abakunzi bacu badukurikira, kandi mbifurize gufatanya natwe muri iki kiganiro no kugira amahoro n'imigisha biva ku Mana. Murakoze. Ndagushimiye cyane nanjye Jonathan. Rero ni ibikiro tugiye kureba uno munsi muri icyo gice cya 4 cy'ikiganiro affaire Ben Rutabana igisanga ya Habibu Mudasiru. Ni ikiro tugiye kureba ukuntu abo mu muryango wa Ben Rutabana bakomeje gushinja ku mugaragaro General Kayumba Nyamwasa ishimutwa ry'umuvandimwe wabo Ben Rutabana. Muri kino kiganiro cy'uno munsi, muri kino gice cya 4 mu by'ukuri kiriya affaire Ben Rutabana, muri kino gice cya 4 turibanda ku biherutse gutangazwa na Madamu Emerance Kayijuka, undi mushiki wa Ben Rutabana, akaba nawe ari mu basinye ibaruwa yo ku itariki ya 2 z'ukwa 2019, ibaruwa yandikiwe Jerome Nayigiziki nk'umuhuzabikorwa wa RNC. Bamwandikira nk'umuhuzabikorwa wa RNC. Jonathan, ngira ngo urabizi neza ko mu by'ukuri atari we muhuzabikorwa. Umuhuzabikorwa ni uwitwa ko amwungirije, ni uwitwa ko ari uwa kabiri Kayumba Nyamwasa, ukomeje kwihisha inyuma y'abo bateruzi b'ibindi bakuriwe na Condo, mu by'ukuri bakuriwe na Condo Gervazi, ariko rero witwa ngo ni uwa mbere niwe bandikiye, ariko n'abanditse birumvikana ko bazi icyo bakoraga gusa. Bagomba kwandika bakurikije ibyanditse, ni ukuvuga ko ibyanditse mu ihuriro nyine uwa mbere yitwa ko ari Jerome Nayigiziki. Turareba rero ukuntu Madame Emerance Kayijuka nawe aje rwose kuvuga iby'ibura rya musaza we Ben Rutabana, kandi agashinja ku buryo butaziguye Kayumba Nyamwasa nabo bose, nk'uko abavandimwe bamuhanjije babivuze, akanagerekaho gutangaza ibyari bimaze kumenyekana mu by'ukuri byanavugwa muri ya bari ku itariki ya 2 z'ukwa 2019 ko noneho biyemeje kwiyambaza inkiko, ndetse ko babonye n'abavoka b'abahanga nyine bashobora kubafasha kugira ngo babone uwo muvandimwe wabo Ben Rutabana. Madame Emerance Kayijuka rero nawe arunga mbisubiyemo mu byo umuryango basinyanye kuri iyo tariki,
abo nibutse abo ngabo bamubanjirije ni Louis Rugambage, Tabita Gwiza na Adeline Rwigara, twumvise mu kiganiro gishize. Hagati aho nyine mu gihe abo kwa Ben Rutabana abo umuryango we bakomeje nyine ku twotsa igitutu FPRDM Kayumba, akazu ka FPRDM Kayumba ubwako gakomeje kugurumana. Ikimenyetso nyamukuru niyirukanwa rya Jean Paul Turayishimiye, umwe mu bantu 10 bashinze RNC, bashinzwe ihuriro nyarwanda RNC, akaba kugeza ubu yari inkoramutima ya Kayumba Nyamwasa n'inkingi ya mwamba mu by'ukuri muri iyo systeme ya FPRDM ya Kayumba Nyamwasa. Nta kwibagirwa intambara ikomeje kandi intambara ikomeje muri RNC intara ya Canada, aho bamwe mu bayobozi bayo barimo nawo mu muryango wa Ben Rutabana, tuza kuvuga amazina, tuza kwibutsana ko benshi muri mwe wenda mumaze kubamenya, birukamwe. Abo bo mu muryango wa Ben Rutabana n'abandi babegereye barirukanywe, barangije baravuga bati mutwirukanye mudakurikije amategeko. Ibyo byose ni ibintu byanditse mu nyandiko zimaze iminsi zicicikana muri no minsi 3 ishize. Bati rwose ntaho tugiye, ntabwo mwanyuze mu mategeko, bityo rero ntabwo twemera ko mutwirukana ku buryo bunyuranyije n'amategeko. Ibi bimaze rero kugaragara ko Jean Paul Turayishimye nawe umaze gusezererwa nyine umaze kwirukanwa, bavuze ngo baramuhagaritse by'agateganyo ko mu by'ukuri ni ukumwirukana. Bimaze kugaragara ko mu by'ukuri ibyo yavugaga bifitanye isano cyane n'ibyo byo mu ntara yo muri Canada, aho yavuga mu by'ukuri ati igitugu kiraganje, turwanya FPRDM Kagame, ariko ibiri hano iwacu muri mu ihuriro nyarwanda RNC ntawe bitaniye nabyo. Mu yandi magambo, ibyo twanga, ibyo twiga twigisha abanyarwanda, aho ni Jean Paul Turayishimiye bivuga, nibyo hano turi dukora. Jonathan rero uzi ko ari byo tutabemye kuvuga ko ari nabyo twanapfuye na FPRDM Kayumba ifatanyije na MNDCD Condo. Ubwo uraza kubona akanya ko kubyibutsa. Nongere nibutse nakombaza ntese nyirabayazana Kayumba Nyamwasa we azavuga ryari ku mugaragaro ku byashinjwa mu ishimutwa bya Ben Rutabana. Abateruzi b'ibindi bazamukingira ikibaba kugeza ryashya. Ibyo rero byose tugiye kubireba, tugiye kureba mu gihanganire gatoya. Nakongeraho ko hashize iminsi 15 gusa dukoze ikiganiro igice cya 3, twanakomoje ku kwegura muri FPRDM Kayumba gukomeje, kimwe no muri MNDCD Condo na MNDCD Bahunga. Tuvuga ukuntu nyuma ya Jean Paul Turayishimye icyo gihe yari yeguye ku mwanya mu by'ukuri ku mwanya w'ubuvugizi bw'ihuriro. Icyo gihe yari atarirukana kuko yirukanwe ejo bundi muri no weekend. Twanakomoje n'ukuntu Victoire Ingabire Umuhoza, ishyaka PDP Imanzi, nabo baherutse gusezera muri P5 tutahwemye kwita baringa. Ndumva Jonathan ibyo nabyo tuza kugira icyo tubivugaho. Nagira ngo rero ndatinze ntangire nshyiraho audio ni iminota irenze 7 hafi 8, ndetse audio ya Emerance Kayijuka, mushiki wa Ben Rutabana, kugira ngo twumve nawe ukuntu yunga mu ry'abavandimwe, mu by'abavandimwe be, avuga ukuntu nyine uwo muvandimwe wabo agomba kuboneka byanze bikunze, cyangwa se bakazakizwa n'inkiko. Kandi bari bararyanditse mbyibutse muri iyo baruwa yo ku itariki ya 2 z'ukwa 10 2019, babwira, nongere mbyibutse nabyo, babwira uwitwa umuhuzabikorwa mukuru w'ihuriro nyarwanda RNC, no kuvuga Jerome Nayigeze iki, mu by'ukuri umuteruzi w'ibindi, kuko ibyo bintu nk'uko twabivuze biranegenda byigaragaza. Reka rero Jonathan, niba nta kindi wifuza nshyiraho iyo audio, noneho uze kubona gufata ijambo. Nyuma yo gushyiraho iyo audio ndaza gushyiraho n'iya Frank
Frank Ntwari uregwa cyane niyo baruwa yo ku itariki ya 2/10/2019 ndetse wakomeje gushyirwa mu majwi buri wese araza kumva ukuntu nyine mu bwirasi bwinshi muri cynisme, mu bintu bita cynisme, nyine ikintu cyo kutagira inyama y'umutima, cyo kutagira ubumuntu, ajya aho ngaho akavuga ko ibyo byose ngo ababivuga ngo bavugishwa na za Rushyashya n'ikinyamakuru Igihe bya FPDM Kagame, ko rwose ibyo bintu ntaho bihuriye, akanahakana ko atumvikanaga nyine ko ngo abavuga ko atumvikanaga na Ben Rutabana, ngo ibyo ntacyo bivuze, ngo ahakana mu by'ukuri bidahakanika. Nyine buri wese araza kubyumva. Reka tubanze twumve Emerance ubashinja rwose ku buryo butaziguye, ndetse unabwira ati naho inkiko kuko mwakomeje kuturerega, mwakomeje gukora amakinamico. Reka rero tubanze twumva ibyo ngibyo. Jonathan, ndumva utamagariza urubanza rwanjye ndarugushinze. Kuri uyu munsi rero hafi amezi 3 agiye gushira, abantu benshi baracyari mu rujijo. Nibutse abadukurikiye ko muri iki kiganiro twatumiye umuvandimwe wa Ben Rutabana, ni Madame Emerance Kayijuka. Turi kumwe kuri mikoro, ari mu gihugu cya Canada. Emerance, mumaze igihe mukora ibishoboka ngo mumenye ibyibura rya Ben Rutabana, mumaze igihe mumushakisha. Uretse amakuru cyangwa gucishiriza mwagiye mugaragaza mu ntangiriro, uyu munsi hari andi makuru mwabashije kumenya? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Uyu munsi navuga ko amakuru twatangiriyeho yibanze ntabwo yigeze ahinduka. Abo twatungaga intoki mu ibura rya Ben na n'ubu ngubu niko bikimeze, ntabwo twahinduye, nta kintu navuga ngo cyaje kitukonvenka yuko twari twibeshye. Oya, ntacyo. Ahubwo icyo nakongeraho ni uko twagiye namwe kandi mwagiye mubyumva, twagiye dukurikira ibiganiro bagenda batanga, ibintu bagenda bavuga, za témoignage bagenda bavuga kuri Ben Rutabana. Harimo kwivuguruza kwinshi no gushimangira yuko koko tutibeshye ko abo twatunze urutoki mu ibura rya Ben Rutabana aribo bari inyuma y'ibura rye. Emerance, abantu mwari mwiteze yuko bahagurukira gufatanya namwe gushakisha aho Ben Rutabana yaba aherereye, mubona ari igikorwa cyitabiriwe nk'uko mwari mubyizeye? Mu by'ukuri ntabwo twigeze tubyizera yuko bazabyitabira, kuko batangiye nabi. Muribuka yuko inkuru igisohoka tukitabaza, nibo twahereyeho tubatabaza tubabwira ko Ben yabuze, ko Ben tutazi aho ari, ko duhangayitse. Nta kintu na kimwe twigeze tumenya cyakozwe mu gushakisha umuyoboke wari ukomeye w'Imena, wari warataye ubuzima bwe, wari warataye urugo rwe, ari mu bikorwa bya RNC full time. Ntabwo tugitabaza tubabwira duti umuntu wacu yabuze, ikintu cyahawe priorite ni uguteranya inama birukana Ben ku mirimo bari baramushinze, imirimo ye yo muri RNC. Urumva rero niba kugeza ariko ntabwo bigeze bavuga ko bamwirukanye, ntabwo byigeze bateranyije inama imuhagarika ku bikorwa yari ashinzwe. Nicyo kintu bahaye priorite. Urumva rero iyo ibintu bitangiye gutyo, mu by'ukuri ntabwo navuga ngo twabaye desi, ngo kubera ko ibyo twari twiteze ko bashobora gukora ngo batabikoze. Mu by'ukuri nta high expectations twigeze tugira. Ikindi rero donc uko twari twabibonye na mbere niko byagiye bigenda, aho kugira ngo bashyire ingufu mu gushaka umuntu wabuze, aho kugira ngo bashyire ingufu mu kudukura mu rujijo, barashyira ingufu mu kwirirwa baturashinga,
bavuga ibibi bya bene bavuga ko ngo ari virusi, bavuga ko yari virusi muri RNC, bavuga ko yari ngo yangaga abahutu. Iryo yanga ry'abahutu ningira imana nkabona akanya ndarigarukaho kuko birababaje cyane, ntabwo ariyo identite ya bene, ndetse navuga ko ari opposite ya bene. Ibindi byakozwe ni ukuturindagiza buri munsi, ni ukuturindagiza. Bamwe baraduhamagara batubwira yuko hari abamubonye, ndumva ari Condo wigeze kubivuga ko bakibitohoza. Ese iryo tohoza ritarangira ryo nitohoza nyabaki ko nta wigeze agaruka ngo atubwire ati abo bavuze ko bamubonye batubwiye ibi n'ibi, ubundi bagahaguruka bivuye inyuma bafata umwanya munini cyane bavuga yuko ngo atari mu butumwa bwa RNC. Ese kuba atari mu butumwa bwa RNC nibyo byatuma bumva ko nta intere bafite yuko aboneka? Kuba atari mu butumwa bwa RNC kandi bakabivuga, ubivuze akarangiza yivuguruza avuga yuko ngo yakiriwe n'abantu ba RNC, ukibaza ese ko atari mu butumwa bwa RNC kandi yakirizwaga iki n'abantu ba RNC? Harimo ibintu bagenda bivuguruza, ugasanga energy nk'aho bakayishyize mu kuduha ibisubizo kuri iki kibazo kiduhangayikishije, barayishyira mu bintu byo kujya kuri defensive, kandi ntabwo bitubaka, ntabwo byubaka vraiment. Ntabwo dufite inyungu zo guhangana na RNC kuko twasenyeraga umugozi umwe, turwana dushaka kubohoza igihugu cyacu turi kumwe. Ibi ngibi, iyi ni imikino bita lose. Ari twe, ari RNC, ari umuntu wese waba uri muri opposition, ntabwo uyu mukino ari umukino wubaka. Uyu ni umukino urimo udusenya twese. Ntabwo bishyira mu mwanya ngo bishyire mu ruhu rwa twebwe tuva indimwe na Beni, rw'umudamu washakanye na Beni n'abana ba Beni bari bonyine batazi aho ise ari, bakaba bifuza, ukabona ikibahangayikishije ari uko ngo twashyira imbere ibibazo bya politike. Nyabuneka murimo muratiza umwanzi umurindi. None se duceceke? Twabuze umuntu? Mwebwe muramubona nk'umuntu, nk'umupolitisiye wo muri RNC, twe turamubona nk'umuvandimwe wacu, niwe dushyize imbere, niwe ufata priority. Ntabwo dushobora guceceka, kandi nta nubwo tuzaceceka. Tuzavuga ikibazo cya Ben, kuzarinda kibonewe umuti. Turi determined. Nibikubwira nagira ngo nakubwire yuko ngubu twafashe iyindi ntambwe. Ubu ngubu noneho twiyemeje gufata inzira y'urubanza. Turimo turategura ikirego, kandi twangaje abaloyazi batari abaloyazi basanzwe, abaloyazi bafite ubushobozi. Tukaba twizera neza tudashidikanya ko ikibazo cya Ben kizajya hagaragara, kizasobanuka mu gihe kitari kinini. dushimiye cyane. arakoze Murindahabi ukomeje kugerageza kubaza uwo muryango aho ibintu bigeze, atari na wonyine mu by'ukuri abaza n'abo ngabo bose muri FPDM Kayumba aho bashyize Ben Rutabana. Dore ko babyitahuka, wagira ngo nta cyabaye nk'uko bisanzwe, ahubwo bivuga buri n'isazi ikomye i Kigali baba babivuze bakabisubizamo. Ariko iyo abantu bashimuswe bakomeye cyangwa badakomeye, ibyo ari byose ni abantu baba bagomba kuvugirwa. Abantu bo muri RNC bararuca bakarumira, ugasanga nyine babigize ibindi. Noneho rero sina Kigali gusa isigaye bashimuta. Kayumba Nyamwasa nyine Nyambi yaratangiye, yarasubiriye, nubwo buryo atafite nk'ubwa FPDM Kagame, ariko ngira ngo uwo muryango ubwabyo urivugira yuko ubugome bwose, mu yandi magambo, abonye imbaraga yakongera gukora ishyano.
Jonathan rero mbere yo kugira ngo twumve muramu wa Kayumba Nyamwasa wavuzwe akaba noneho twongere dushimire Murindahabi yarabashije kumuvugisha ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 11 yashize iminsi 5 gusa. Turaza kumva nyine ukuntu nawe yunga mu ryabo ngabo Madame Emerance Kayijuka avuga ko bagerageje kubarindagiza ko batitaye ku muntu, ko usanga ibyo bitayeho gusa ari ukuvuga ngo mwivuga ngo hatagira ugira ngo nyine iwacu nta kigenda, mu yandi magambo mwidufatanya n'umwanzi, batitaye kuri Ben Rutabana. Jonathan, ijambo ni rya mbere kugira ngo tuze kumva Frank Ntwari muramu wa Kayumba. Nibutse ko Kayumba akoresha baramube kuva kera. Hari umuntu wabinyandikiye nzabigarukaho, akoresha baramube mu mahano. Aha nakwibutsa urabona bizi Jonathan Musonera, uwitwa Rutatina, Dr Rutatina bitaga Dr Poison, niwe yakoreshaga cyane mu kumara abakomandeza abantu b'abayobozi b'ingabo Kagame yabaga atashaka, nyine yabahaga uburozi, bamwitaga Dr Poison. Yagezeho nawe ategeka DMA inyuma ya muramu Kayumba. Rutatina yagezeho abana general, ngira ngo yageze ku grade rya general n'umuganga utanga uburozi. Jonathan, ijambo ni ryawe kanyuzemo. Ni bandi rero bandi bavuze nyine birwa bakora amagambo asobekeranye abeshya bagerageza gukingira ikibaba ubugome bwa Kayumba Nyamwasa na muramu Frank Ntwari. Ntiyabavuza amazina, bamwe yabavuza amazina yo kureka twibutse abishyize imbere y'abateruzi b'ibindi. Hari Gervais Condo ku itariki ya 6 z'ukwa 10 yarigaragaje cyane mu nyandiko ajyana ku maradiyo. Hari Jerome Nayigiziki nawe wandikiwe kuri iyo tariki ya 2 aza gusubiriza ku itariki 1 ya 6 z'ukwa 10 na Gervais Condo. Amabaruwa yabo yombi bitumvikana n'impamvu yabaye abiri y'abantu bari muri biro. Ayo mabaruwa yombi akaba yarahakanaga anagerageza gushimangira ko mu by'ukuri batazi ibya Ben Rutabana, ko ngo yagiye ngo ko yagiye yigiriye mu bintu bye bwite, iby'umuryango we nyine utera utwatse nk'uko wabyumvise, nk'uko twumvise ababanjije mu kiganiro gishize, nk'uko twanumvise Emerance Kayijuka. Mu bandi rero basakuza cyane bashaka nyine kugira amagarade mu buhake. Aha navuga Epimake Ntamushobora. Jonathan, Epimake Ntamushobora dusanze tuvuga nyine ko ari ubundi ni umugaragu w'umugaragu ari Abdul Karim, ariko muri kino gihe ari washaka amagarade ahari yo guhakwa. Sinzi akazino ukunze ukunze kumwita Nyirahorana. Ubwo uraza gusobanura, ni gikunze kubibwira ko ari umwita Nyirahorana. Ubwo uraza gusobanura Nyirahorana uwo ari we n'impamvu urimwita. Urarimwita nyine ngaseka cyane kuko mba numva rwose bijyanye neza. Jonathan, rero mbere yo kugira ngo tukomeze twumva Frank Ntwari nyine wahagarariye ubugome bwa FPRDMA Kayumba, wahagarariye ubugome bwa FPRDMA ku itariki ya 29 z'ukwa 11 muri icyo kiganiro cya Murindahabi Jean Claude cyasohotse ejo bundi ku itariki ya 2 z'ukwezi turimo kwa 12. Mbere kugira ngo twumve Frank Ntwari, nyine umwe mu baregwa, umwe mu bantu mu by'ukuri b'abatindi bafasha Kayumba Nyamwasa gukora amahano. Mbere kugira ngo tumwumve rero Jonathan, wafata ijambo ukagira mu magambo make cyane ukagira icyo uvuga. Jambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Yozefu. Ngushimire cyane nanone kuri ibi biganiro bikomeye kuri aferi ya Ben Rutabana na Mudasiru nabo bari kumwe. Iyi ni aferi ikomeye, ni amahano yakozwe muri opozisiyo. Ni amahano ubundi atakagombye kuba mu barwanya agatsiko ka Kagame n'abambari be.
twari tumenyereye nyine ko ayo mahano akorwa na Kagame na DMA ye, ntitwari tuzi ko Kayumba agifite ubwo bushobozi bwo kuba yagira amahano akora nk'uko yari abimenyereye. Ikindi ni uko n'abo yagiye akoresha bagiye bamwe bagenda, abandi bashimutwa, abandi bicwa, agategeka RNC cyangwa se abateruzi b'ibibindi na radiyo itahuka guceceka, bakaruca bakarumira. Ariko noneho kuri iyi aferi ya Ben Rutabana ni aferi ikomeye cyane ku muntu wese ufite umutima wa kimuntu, ku muntu wese ushobora kwibaza nimba koko abantu bari muri opozisiyo Kayumba ashobora kuzimiza umuntu w'umukomuredi bakoranaga, wakoze akazi gakomeye, agatinyuka agakora amahano nk'ayo ngayo. Mu by'ukuri azi neza n'umuryango we ukuntu wibasiwe na DMA Kagame, uburyo bishe Rwigara muramu wa Ben, uburyo bafunze mushiki we na bishwa be, uburyo bagumije gutoteza uriya muryango kuva tukirangiza intambara 94. cyane cyane nta nubwo uriya muryango gusa batoteje umuryango y'abatutsi b'abaresikape bo ku Kibuye. Abenshi barahunze bari mu mahanga, abandi bagiye bicwa nk'uko bisha Siyeri Kabera n'abandi. Ibyo byose ni ibintu tudagomba kwirengagiza. Noneho wakwibaza ngo ese Kayumba kuri Gisa Rutabana no kumugambanira yaba mu by'ukuri ataniye he na Kagame nk'uko twagomeje kubyerekana? Ese yaba yarabikoreye iki? Ese ni izihe nyungu akura mu imena amaraso? Aha ngaha hari ibintu bitangaje kumva Ben akimara kubura yarasabye guteranya inama y'ubuyobozi bwa RNC kugira ngo birukane Rutabana, babone icyo bazavuga ko Rutabana yari atakiri muri RNC, yari yibereye mu bikorwa bye, nta nubwo akwiye kubazwa RNC. Icyo ni ikintu cya mbere kinagaragaza ubutindi n'ubugome yakoresheje mu kugira ngo azimize ibimenyetso. Icya kabiri ni gukoresha bamwe mu bacuranzi b'imiduriye cyangwa muri wahoze uvuga epimaturi, uyu nguyu ntamushobora niwe nkunda kwita Nyirahorana. Nyirahorana yari umuntu wacurangaga iningiri i Nyanza asabiriza amafaranga, akabaho ku bikari by'abakire avuga utugambo dusetsa, anabacurangira kugira ngo bamuhe ibimutunga. Uyu rero nawe ahorana utugambo two gucuranga no kugenda asebanya aho shebuja amutumye, cyane cyane nk'iki kintu cyo gutinyuka kugenda yirukanka mu miryango y'abahutu avuga ngo Ben Rutabana ngo ni virusi, ngo ni umwanzi w'abahutu, ngo abantu ntibakwiye kumwitaho. Ibyo barabigukoreye ko Jonathan sibwo bwa mbere bikoze muri kiriya gihe tutumvikanaga hashize imyaka 3 irenga dushaka turi mu gihe gutandukana, baramutumye ajya gukora ajya gucuranga ajya kuvuza iningiri cyane. Yarabinkoreye ibyo ngibyo urabizi, nawe yanakugezeho. Ibi ngibi ni system ya DMA Kayumba, nibyo ubona na Kagame akoresha uwo batavuga rumwe, iyo atabonye uburyo bwo kumwica bagerageza kumusebya no gukora ibishoboka. Ben Rutabana kugenda nawe baza umuntu bazi neza ko yaburiwe irengero, baje inyuma baragenda bavuga ngo ni virusi n'umwanzi w'abahutu. Ese ariko ubundi ndanakwibaza
cyangwa nanakubaza nawe Yozefu, ni iyihe nshingano ubundi Ben yari afite yo gukunda abahutu mu kazi yari ashinzwe? Iyo ni inshingano yagenda avuga ngo ni virusi yanga abahutu. Ese Pilato yarabakunda? Yari ashinzwe gufasha ihuriro kugira ngo rizagere ku gihugu kibereye bose, abanyarwanda bose. Ntabwo yari afite inshingano zo gukunda abahutu cyangwa se gukunda n'abatutsi. Ese abashakanye bo cyangwa se banabyaranye bo buri gihe barakundana? Hari igihe icyangombwa ni uko wese yubahiriza gukunda. Icyo ni ikindi, ntaho gihuriye n'ubwoko, nta naho bihuriye. abahutu abatutsi ni abantu mushobora kubana mugagira ibyo mwumvikana mukorana, bitakunda mugatandukana, ariko ntaho bivuze ngo ugomba gukunda kanaka. Iyi virusi rero ya Nyirahorana, aho agenda avuga ngo Ben Rutabana ngo ni virusi, ngo yanga abahutu, ngo ni umunyamoko. Ese Rutabana abaye umunyamoko, Kayumba yabiki? Aravugira Kayumba wabamaze n'ubu ukibica, wajimije na Rutabana wamaze n'abatutsi, hanyuma Ben Rutabana akaba ari we ubaye umwanzi w'abahutu, kandi wagakorera akajya mu kwaha kuwabamaze. Aha rero rwose nagira ngo mbwire umuryango mu by'ukuri wa Ben Rutabana. Ben Rutabana ni umuvandimwe wacu. Ben Rutabana tuzakora ibishoboka byose dufatanije n'umuryango we kugira ngo iki kibazo kizabonerwe igisubizo byanze bikunze. Niba Ben agihumeka kiriho, bamugarure asubire mu muryango we. Nimba baramwishe, bagaragaze umurambo we tuwushyingure, cyangwa se Kayumba azasohoroke aho yihisha, aze asubize ibi bibazo byose umuryango wibaza. Naho uyu muryango kuvuga ngo wasabye ko iki kibazo cyakemuka batagombye kujya mu mitsi ngo bijye mu nkiko, ariko ndagira ngo nsabe buri munyarwanda wese ukunda abanyarwanda, ukunda igihugu, ukwiye kurwanya Kagame n'amabi ye, ko akwiye no guhaguruka akarwanya Kayumba n'amabi ye, bikajya ahagaragara. Cyane cyane iki kibazo kimaze kugaragara cya Ben gishyize ahabona. Babanje kwihakana ba Habibu Mudasiru n'abariya abana bandi bari kumwe, abaguye muri ariya mashyamba ntabwo twe tuzi umubare wabo. Aba bose barazira iki? Barazira Kayumba n'ako gatsiko ke. Aba barimo bapfa mu mashyamba barazira Kayumba, Condo, Bahunga n'abandi bagize FPRDM, Kayumba na MRND-CDR. Iyi miryango yose irimo ipfa bazayibabaze. Ariko aferi ya Rutabana nagira ngo ngaruke ko ubwo bazafungura ikirego, rwose tuzakora ibishoboka byose kugira ngo twifatanye n'uyu muryango kuri iki kibazo, ndetse n'abandi babuze abantu babo bashobora kuza ahagaragara. Tuzabafasha mu nzira zo kugira ngo duce aya mabi akorwa n'utu dutsiko tw'abicanyi. Wasubirana ijambo Joseph. Emerance Kayijuka, ku byo mwakekaga mukavuga ko muri iyo barwa, mukavuga ko hari abantu mubona ko baba hari icyo bari baziho iburirwa irengero rya Ben Rutabana. Muri bo rero mwagiye muvuga Frank Ntwari, ni umwe mu bayoboke ba RNC, ndetse akaba ari no mu bantu bafite imirimo muri iki gihe, ashinzwe iby'urubyiruko. Twabashije rero kuvugana ku itariki ya 29 Ugushyingo, tumubaza niba nk'uko byakunze kumuvugwaho icyo yaba azi ku iburirwa irengero rya Ben Rutabana. Frank Ntwari, muri iyi minsi rero
hakomeje kuvugwa ikibazo cy'ibura cyangwa iburirwa irengero rya mugenzi wanyu muhuriye mu ihuriro nyarwanda RNC Ben Rutabana abantu bazi amezi agiye kuba hafi 3. Frank Ntwari ngira ngo nawe wagiye wiyumvira ko hari abemeje ko hari icyo waba ubiziho, none wabwira abakurikiye radiyo Urumuri niba koko hari icyo ubiziho? Abantu iyo ubonye ibintu byanditswe na Rushyashya byanditswe n'igihe umenya mu by'ukuri uhita umenya umuntu wabikoze uwo ari we. Ni muri iyo kadire ngira ngo nsobanurira abumva radiyo Urumuri yuko icyo mbiziho ni ikihuriro ryavuze ngo naryo ribiziho. Mu busanzwe twese nk'abanyamuryango ba Rwanda National Congress tugira akazi k'ihuriro tuba duhuriyemo, ariko iyo ako kazi turangije ntabwo ari akazi dukora 24 hours cyangwa bagakora 24 hours, niyo mandate y'ihuriro iba yakabahaye. Ariko iyo urangije ako kazi ujya mu kandi kazi kawe bwite, ntabwo ako kazi rero buri munsi ku wundi cyangwa isaha ku yindi ugiye kujya muri ako kazi ihuriro riba ryakubwiye ati turaguma tugucunga ibyo wakoze cyangwa uzi reporting. No, ni muri iyo rero kadire ngira ngo ihuriro ryasobanuye yuko Comrade Rutabana ajya kubura yari muri ako kazi ke gasanzwe, atana muri ako kazi k'ihuriro nyine nk'uko urwandiko rw'umuhuzabikorwa rwabivuze. Naho ibyo kuvuga ngo Frank Ntwari yaba afite icyo abiziho n'ibyo nabonye byanditswe na Rushyashya, ibyo nawe urabyumva yuko ibintu Rushyashya yanditse ni ibintu Kagame aba yababwiye n'abamukorera bati mwandike biriya. Nk'umuntu ufite ubwenge wumva abona ko nka Uganda biriya byavugwaga na Rushyashya cyangwa abandi yuko nka Uganda yafata umunyarwanda udafite icyaha cyangwa nka Ben ngo umufate imufungire iki, cyo ni icya mbere. Ese koko wowe wumva cyangwa undi muntu wese ufite ubwenge igihugu nka kiriya cyigenga gifite ubuyobozi, umuntu nka Franka izo ngufu yazikura he? Wenda ubwo yaba yabishatse kuvuga ngo agiye gufata umuntu ngo ababwire ngo bamufunge, bamufungiye. Biriya bintu rero bivugwa n'ibyo Kigali ikora, kuko Kigali izi yuko Kagame yavuze ibintu n'itegeko, yavuze ibintu birakorwa, urabyumva. Twebwe rero ihuriro kuko dukora hari abantu bibaza wenda wagira icyo gisubizaho, kandi nawe urasobanuye uti umuntu iyo ari mu kazi kajyanye na gahunda mukora mu ihuriro nyarwanda, ariko nyuma ashobora no kugira izindi gahunda ze, mbese ni nk'aho usobanura uti Ben Rutabana yari yagiye muri gahunda zidafitanye isano na gahunda z'ihuriro nyarwanda. Ubwo mu gihe noneho aburiwe irengero mu ihuriro nyarwanda, cyangwa nawe uko waba ubyumva, igikurikiraho ni iki? Ni ukumutabariza? Bigenda bite niba mu by'ukuri koko bigaragara ko yaburiwe irengero? Urumva twebwe tumukimara kubimenya mu ihuriro nyarwanda, kuko ubwo urumva nkanjye icya mbere cyose sinarizi aho Ben ari, sinarizi gahunda arimo, ariko tumaze kubona yuko tubyumvise mu muryango we, ngira ngo inama yarakozwe mu ihuriro turabiganiraho. Icyakurikiyeho ni uko ihuriro ryatangiye gushakisha nk'uko n'umuryango ushakisha no gutangira kubaririza aho umuntu yaba ari, urabyumva. Ibyo nizo, kandi wibuke yuko mu bantu barwanya Kagame mu by'ukuri si we wa mbere ushobora kuba waburirwa irengero cyangwa wagira ibibazo. No, iyo uri muri izi ntambara nubwo waba utari muri gahunda z'ihuriro, biranumvikana yuko aho Kagame hose yakugwiraho, aho Kagame hose yakuce urwaho, yakwica cyangwa yagufata cyangwa yagutwara. Ibyo bizajya byumvikana, kandi tumenye ngo umuntu urwanya Kagame undi mwanzi aba afite n'uwuhe? Nawe umwanzi wenyine dufite, umuntu tubangamiye, umuntu turwanya ni Kagame. Ariko rero biriya byo ureba bindi bya Rushyashya n'igihe ni ibintu biba bishaka kugira ngo biteranye abantu, bizane akajagari mu bantu barwanya Kagame kugira ngo turuzinge focus
aho kugira ngo turebe uwuba urimo gukora ibyo bintu byose dutangire kurebana amaso none se nka opposition zaba zitiki abantu murimo ahubwo biriya biba bitangaje umuntu wenyine udashobora kubyumva ngo biriya ni rushyashya iba yabikoze yabikoreshejwe na leta y'u Rwanda kugira ngo itere urwikekwe mu banyarwanda. Biriya ni ibintu biba biri kuri kodi ubu se ahubwo ushobora nko kuvuga ngo bene ngo cyangwa Franka ashobora kwerekana ati Franka yapfaga ikina be ariko noneho ndagira ngo nkubaze kuko wabonye hari byagiye byandikwa kandi ntabwo byanditswe gusa nabi Kigali hari byagiye bivugwa yuko ngo mwaba mwari mufitanye ibibazo hagati yawe na Bernard hari barabivuze se abo urwo rwandiko nararusomye usanga ahubwo umuntu warwanditse ngira ngo warutwerereye abo barwitiriye kuko umuntu aravuga ngo bari bafitanye ikibazo icyo kibazo cyari ikihe cyatangiye ryari icyo kibazo cy'ihuriro ritigeze rimenya Jean Paul umuvugizi w'ihuriro wari umuvugizi w'ihuriro icyo gihe yaravuze ati nta n'umuntu n'umwe wari ufitanye ikibazo n'uwo mugabo Rutabana ese abo babibwiwe n'iki bashobora kubimutwerera yabivuze ari uko yagiye kuba yabuze se nibwo babivuze ihuriro rifite uko rikora iyo hari abantu bafitanye ibibazo biba bizwi mu ihuriro kandi hari ukuntu bikemuka kandi n'ibyo bibazo babigiranye ese ibyo bibazo nangira na Beni byaba bihuriye hehe na Bezi umugabo wa mu Bubiligi mba muri Afurika y'Epfo duhurira mu nama zo tuba tuganiriramo ubwo se abantu mwagirana ibibazo ihuriro n'ibimenye hari ibyaba biri prive nabyo ibihari n'ibyo Kigali ishaka gushyira mu mitwe y'abantu naho ubundi nta bibazo twari dufitanye nta n'undi nge nari dufitanye ibibazo na Beni mu ihuriro byumvikane bimenyekane biriya birimo bavuga n'ibyo batwerera abantu kugira ngo bazane akajagari Jonathan urumva uwo muntu rwose yonse ibere ry'ibinyoma urumva ko abikamirikiwemo ku mugani w'inkotanyi ngo abantu bafitanye ibibazo ngo mu ihuriro nta kuntu byayoberana aha nibutse yuko duhora tubivuga ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka w'ibihumbi 2016 tumaze imyaka 5 irenga dushinze ihuriro niho Dr. Theogene Rudasingwa nk'abashinze ihuriro wowe nanjye turimo barishinze Jonathan niho yadutumije atubwira ibibazo bikomeye avuga ati ihuriro tugomba gukemura ibibazo cyangwa se tukamenya ko birisenyutse ko bitunaniye ko urugamba twiyemeje rutunaniye hari ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016 tutari tuzi mu by'ukuri ukuntu hari ibibazo bikomeye cyane Dr. Theogene Rudasingwa wari umuhuzabikorwa mukuru yahuraga nabyo akagerageza kurenzaho ngo apapfanye bitatugusha morara. Jonathan nagira ngo ntakubuza kuvuga wenda ibyo wifuza kuvuga ariko nagira ngo nibutse icyo kintu ahubwo nimbona akanya ndaza gushyiraho rwose igipande cyari yatumaga Kayumba ati ni wowe nyirabayazana Kayumba Nyamwasa wari ukwiye kubuza abantu bawe kugenda badusebya kugenda bansebya by'umwihariko no kugenda mu by'ukuri basenya ihuriro ndaza wenda kubishyiraho nimbona akanya. Jonathan ijambo ryawe. urakoze nanone muvandimwe Yosefu kumva Frank Ntwari uyu muramu wa Kayumba imvugo ye buri wese uyumva akwiye kumva uburyo ari imvugo yuzuye ubwirasi ubugome ubumuntu buke iyi arrogance yo ko ntacyo ibya Rutabana bivuze
ubundi mu by'ukuri twari tumenyere ko abantu baburirwa irengero bashimuswe na Kagame. Ntabwo twari tumenyereye ko Kayumba ashobora gushimuta abantu bari kumwe muri opozisiyo. Twari tuzi ko ubwo bugoma bufite ariko adafite ubwo bubasha. Ariko aho akoreye amahano yo kuzimiza Rutabana akanga no kuza kubisobanura, noneho wakumva izi mvugo z'uyu muramu wa Kayumba aho yita n'inyandiko z'umuryango we ngo ni inyandiko nk'iza Rushyashya cyangwa Igihe, ngo ni ibikorwa na Kagame. Ni ukuvuga ko uyu muryango rero ukoreshwa na Kagame kubaza iby'umuvandimwe wabo. Urabyumva mbega ntabwo nshobora kubitindaho kuko bitindaho nagira ngo ibyo bintu ari abeshya ngo hari ibintu yabeshye. Ni umunyabinyoma uteye ubwoba, umuswa n'umukubeshya ni umutindi gusa. Avuga ngo ntacyo bapfa n'umuntu ngo batabana, umwe aba mu Bubiligi undi aba muri Afurika y'Epfo. Urumva ibintu ayo ngo cyangwa ngo ihuriro ntibi. None se ibibazo twagiranye na Kayumba twarabanaga? Ntabwo mwabanaga, ndetse na Rudasingwa ntabwo yabanaga na Kayumba, yari kure. Ikindi cyo ntabwo Rutabana uyu nguyu ntabwo yabanaga nawe. Ntabwo n'iryo huriro twari tunarize. Reka nshyireho rwose iminota 8 ya Theogene Rudasingwa, igice cy'iminota 8 cy'ijambo arasangira amaraso na muramu we, arasangira ibi bintu by'ibisahu na muramu we. N'ibisambo n'ubundi barabisangiye n'ibya mbere niwe wabihunganye. Ibyo basahuye mu gihugu n'abantu bishe. Jonathan rwose sinena nabiteguye kubikora gutya, ariko reka nshyireho iminota 8 ya Theogene Rudasingwa nawe wavugaga gutya ati ibiriho biba mu ihuriro biriho bimbaho, ubiri inyuma ni wowe, reka ngira icyo nkwitumira. Reka twumve uko yabwiye Kayumba icyo gihe. Now, having said that, hari ikintu kimwe nagira ngo nsabe Kayumba, kandi ntabwo ari gishya kuri we because maze kukiroyizinga nawe inshuro nyinshi. Nakiroyizinze Patrick akiriho, nakiroyizinze nawe na Gahima byumva, and Gahima is my witness. Kijyanye n'aba bantu b'abasirikare bahoze muri IPF, Micombero, Rutabana, Jean Paul, Robert, undi wo nibagiwe ninde, nakincludinze nakemura abo basirikare, nakincludinze ayo musonera yo kumusonera kuko nawe azagira ibyo avuga, azivugira ibye. na nkubana abo bantu, and by the way, even Dick si umusirikare, ariko Dick royalties ze everyone knows them. Royalties ze ziri kuri Kayumba more than anything else. I don't buy the idea, Kayumba, after ibyo nakubwiye many times, igisubizo cyuma kiri standard cyo kuvuga ngo abantu se wabagenza uti. Ndababwira ariko abantu niko baba bameze. Ntabwo Kayumba am old enough, nawe urabona turi abagabo bashesha kanguhe, ntabwo ari jewe nkumva Jerome, nkumva Gervais, nkumva Gahima, nkumva undi muntu bagenda on the landscape bagusebya. I swear to God, nababwira ngo Jerome,
stop that nonsense. Jihad, stop that nonsense. Kuko ntabwo yubaka ahubwo irasenya. Ntabwo ushobora kumwumvisinga ngo nanewe prevailing over aba bantu just to stop being disruptive muri organization, because iyi disruption ni partly sibo bonyine, all of us. By the way, navuze ibintu byinshi ne gutanga impression yuko abantu bamwe aribo babi abandi aribo beza. All of us twese dufite weaknesses. Ubwanjye abantu bajya bampa ntuza feedback yuko ntajya nkominika n'abantu on a person to person basis, especially mfite ibibazo nk'ibi ngibi I stonewall. Ariko ni nayo mpamvu organization nk'ingibi ifite abantu benshi no gupanga leadership, nayo mpamvu tumeze dutyo. Kuko yanze niko ibintu byo ntabishobora, nzi ko mfite Jereve ngira ngo bujya kwira yavuganye n'abantu benshi, Kayumba kwira bavuganye n'abantu benshi, Jerome nuko ni umuntu uzi ku networking, azi gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. So aho mfite weakness you cover me, murankavaringa. Aho undi afite weakness turamukavaringa, ko twese ntawe udafite weakness, ariko each one of us afite strengths z'abandi actually badafite at all. Yes, nzi ko hari value rating for this organization abandi bantu badafite. So icyo ngicyo Kayumba nagira ngo ngusabe aba bantu birirwa basa nk'abawongoza rebellion muri organization, ubabwire ngo actually we are on the verge of collapsing under the intoxication they are very much involved in. Icyo ni ikintu rwose, iyo nuko ntagize ibipapuro biba bwarampagurukije kera nkongera nkaza nkabigusubiriramo, ariko maze kubikubwira inshuro nyinshi, and I honestly think you could be capable kuba wabwira abo bantu ngo simply stop this nonsense. Yes, ibintu byo kuza kwisihinga ngo amategeko ngo ibiki byose, ariko se kuba muduhari kuki tutabyivugira? Yes, uzabivuge Jean Paul, ariko you're going to have your time. Uratuma umuntu mu nama ku bantu muri kumwe murama jyana gasuzuguro bwabyo. Yes, uzagira igihe cyo kubivuga kuko nagusuzuguye. So nicyo ngicyo nagira ngo nkwisabire Kayumba, and I think you are capable of helping us and helping the organization. That's the evidence ibyo ndimo kuvuga. So nagira ngo rero jewe mbabwire yuko I'm still very much committed kuri struggle, nzayigumamo ku bintu bijyanye however n'ibintu bishobora kuba bipushinga for ibintu biri military, ibintu by'intambara, nagira ngo gende mbivugira ahangaha ntazaba second guest, unless ari ibintu tuganiriyeho muri organization biri absolutely under political control, byo twaganiriyeho na colleagues muri coalition, ari ibintu bishingiye kuri ideology yo twumvikanyeho dufite commitment, jewe I will not support it, and I will not be party to it. Nuko rero jewe nagira ngo mbabwire, nicyo naryo jambo nagira ngo mbagezeho ku bijyanye n'ikintu kiri very much on the horizon, kuko nababwiye ngo you may decide yuko muri bushake, if you prefer kubona ko nta kibazo dufite mugakomeza muri iyo ntoza, I want to continue to be your leader for a long time. Nagira ngo mbasabe ku kintu cya Buruseli,
tutumvikana ukuntu twaba tumaze iki gihe cyose tuvuga ngo amatora ya Buruseli ngo biri complicated ngo bigize bite abantu 80 ushobora kugenda ngo ubwire uti by show of hands mwemeye gushyiraho umuyobozi muzabyemere mu bikore mu nama ngarukakwezi y'ubutaha because I won't serve beyond there. Undi Theogene Rudasingwa ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka w'2016 ubwo yari asigaye hafi amezi 3 gusa ngo dutandukane kuko yatumye Kayumba ariko mu by'ukuri atuma uwagambiriye gucamwa ibice RNC. Aha twari mu nama y'abashinze ihuriro nyarwanda RNC, bari 10 ariko twari tumaze gutakazamwe umwe ariwe Colonel Patrick Karegeya, ariko muri iyo nama sabayishinze gusa bari barimo harimo abandi babiri bemerewe kuyizamo, ni ukuvuga Ali Abdul Karim ariwe hariya abatabizi izina rye rindi ryitwa Dick Nyarwaya, yitwa Dick. Uriya yavuga ati nawe nubwo atari umusirikare ariko akora gisirikare ku ruhande rwa Kayumba. Ali Abdul Karim ni hariya yavuga ati Dick ati nubwo atari umusirikare ariko ati mu by'ukuri imikorere ni nk'ayo basirikare. Aho rero yaravuga ati ibindi bintu mwazanye ngo by'ibintu bya gisirikare ibyo byose rwose ni ibintu biriho bisenya, ni ibintu bitateguwe, ni ibintu bitumvikanyweho. Ati rihuriro riri on the verge of collapsing. Mbishyize mu kinyarwanda mu by'ukuri iri huriro riri ku muteremuko, ririho rirashwanyuka, rigiye rwose gusandara. Jonathan, mikoro irafunguye, niba uriho unyumva nagira ngo ugire ikivuga mu magambo magufi cyane, ugire ikivuga noneho turebe uko ibintu byifashe bya bindi navuze nti nubwo bwose Ben Rutabana bamurigishije ariko hose bimeze nabi, haba mu ntara ya Canada, haba ndetse no kuri Jean Paul Turayishimye nawe umuntu yaramwumvise aho ngaho muri iryo jambo, aho icyo gera yari inkingi ya mwamba mu by'ukuri, yari umuntu ucunga hafi bya Kayumba Nyamwasa, impamvu twamwitaga Scott Kivera utarabivuyeho. Mwumvise ukuntu yari afite ubukana bwinshi. Aho twari mu nama y'abashinze ihuriro, yari inama y'abantu bakeya ukuyemo nyine wari witabye Imana nabo babiri bari bemerewe no kuba Corneille Minani nk'umuntu wari muri biro, ndetse na Ali Abdul Karim nawe wari warahawe ubwo burenganzira kuko dusinya amasezerano yo gushinga ihuriro yari Washington. Jonathan rero nagira ngo ugire ikivuga kigufi cyane, noneho turebe ukuntu noneho n'uwo wundi wari ku ruhande rwa Kayumba wari ukuboko kw'iburyo ko yari we Jean Paul Turayishimye wigeze kumubera kera na Scott, niyo mpamvu tunabimwita, ukuntu nawe ejo bundi bamwirukanye. Akaba ariyo anavuga ati ibyo twanze nibyo mukora hano, mu yandi magambo ariho avuga nk'ibyo Theogene Rudasingwa, nk'ibyo twavuze hashize imyaka 3 irenze, igiye kuba ine nitugera mu kwa kane, nako nitugera mu kwa karindwi k'umwaka utaha izaba bibaye ibyo, ariko nitugera mu kwa kane ejo bundi bizaba bihwanye n'ibyo na diagnostic Theogene Rudasingwa yakoraga, kuko nawe nyuma yaho mu kwezi kwa 5 hari ijambo wafashe uravuga, nabyo tuzagenda tubigaruka. Jonathan, ijambo ryawe mu magambo make ariko. Urakoze nanone Joseph. Kuri twe ntabwo ibi bitangaje kuko ni ibintu twahanuye, twavuze, twagiriye inama abo twari kumwe na Theogene abitangaza. Twari twaramaze kubona ko Kayumba ari mu nzira zo gusenya, yagize collaboration na MRNDCDR ya Condo nabo bari bafatanije kugira ngo basenye ihuriro, babeshya ibyo bintu by'intambara by'urugamba. Baratangiye gusaba amafaranga, bagenda bavuga ngo jye nawe na Gahima na Theogene ntabwo dushaka urugamba, twanga FDLR, ibintu by'urugamba. Tunababwira ko ibyo bintu tudashobora kubyemera, ibintu bikozwe mu buryo bunyuranije
nuko twebwe twumvikanye uko ibintu byose tugomba gukora bikwiye gukorwa. Duhitamo rero ku gutandukana nabo, ari nayo mpamvu ibiganiro byose twagiye dukora biri recorded kugira ngo twerekane neza nk'uko twagiye tubyerekana ingaruka zizabaho. Ubu imyaka 3 irenga irashize, hamaze kuba ingaruka zitagira uko zingana. Abamaze kubigwamo bamaze gupfa ni benshi, abatwawe na Kigali ni benshi, none na Kayumba nabo bari bafatanije none hatangiye kubona ko akwiye nawe kugira abagenda zimiza, yumva ko batangiye kumuhakanya. Jean Paul we wari uhetse Kayumba mu bintu byose, nawe amaze kubona ko ubwato burimo buri gitarasimbutse, ibyo nawe arebye kure muri make. Ariko icyo navuga ni iki, nuko ibyo twahanuye, ibyo twagiye tuvuga, abanyarwanda bafite ugutekereza, bafite kureba kure, bakwiye mu by'ukuri kwitandukanya na Kayumba no kumwamagana no kumuhinduru mu bintu byose by'ubugome yagiye akora. Bakaba bari baramwizeye bakamuha iyo chance, ariko twebwe tutabonaga ko bakwiye guhaguruka bakamwamagana. Joseph, ndibaza ko nta kindi narenza kuko birivugira ibyo byose twagiye tuvuga. Birivugira. Urakoze cyane Jonathan, mu kurangiza rwose duheruka tumaze ku isaha turayirangije. Twagize mu guterura kino kiganiro twagize tuti akazu ka FPRDMI Kayumba gakomeje kugurumana, ikimenyetso nyamukuru kikaba ari yirukanwa. Nubwo bavuga ngo nihagarikwa mu by'ukuri niyirukanwa rya Jean Paul Turayishimye, umwe mu bantu 10 bashinze RNC, akaba kugeza ubu yari inkoramutima ya Kayumba Nyamwasa n'inkingi ya mwamba ya FPRDMI y'uwo Kayumba Nyamwasa. Jonathan rero mbere yo kugira ngo uze gusoza rwose uvuga ibyo bintu bikomeje kugurumana kandi biracyazi inzira cyagurumana rwose, hari uduce duke dusigaye, ariko abaturimo nk'abateruzi b'ibindi ndaza kukubaza ntibo bari mu biki, baribaza ko muri utwo duce dusigaye bikinzemo bimeze nka twa tuntu tw'udushitingi babyitaga kiramujyanye. Bari muri za kiramujyanye nabo rwose ntabwo iminsi yabo irabarirwa ku minsi y'intoki. Reka rero twumve gato Jean Paul Turayishimye ejo bundi bamaze kumwirukana uko yavuze, kandi rero hari intambara nyine birumvikana ko yanayitangiye mu by'ukuri. Ubuyobozi bw'ihuriro nyarwanda RNC ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda rikorera mu mahanga bwatangaje ko buhagaritse by'agateganyo wari komiseri ushinzwe ubushakashatsi Jean Paul Turashimye. Mu itangazo rya RNC rishyizwe ahagaragara ku mugaragaro ejo, RNC ivuga ko Bwana Turashimye wari usanzwe ari n'umuvugizi wa RNC yahagaritswe kubera impamvu nyinshi ngo zirimo no kutaragirangiza inshingano ze. Twashatse kumenya impamvu nyamukuru bamuhagaritse, dushaka ubuyobozi bwa RNC ariko butubwira ko ntacyo bwavugaho muri iki gihe, maze tujya kuri nyir'ubwite Jean Paul Turashimye ntangira mubaza niba yarabonye itangazo rimwe uhagarika ku kazi. Icyambere kibanze nuko nta nubwo barananyandikira ngo babimpe, haba kuri WhatsApp, bampamagare kuri telefone, haba ari no kuba banyandikira kuri email. Ibyo byose bafite contact zanjye, yewe ndetse ni nanjye wari contact w'ihuriro nyarwanda muri rusange. Ibyo rero kuba batarabimpa ubwabyo ntabwo nabyo ndanabisobanukirwa. Nabyisomeye cyakora abantu bagiye babishyira ku mbuga zitandukanye. Ariko atari no ku mbuga zitandukanye, basohoye n'itangazo ku mugaragaro rishyiraho undi muntu. Ariko bavuga ko rige wandikiwe, bavuze ati Bwana Jean Paul Turayishimiye. None wowe wabyakiriye gute rero? Uretse no kuba n'urwandiko ntararubona, ariko nta n'agaciro na gato nduha, kandi reka nze nkubwira impamvu. Ufashe itegeko basa naho bashingiyeho cyangwa se ni nka code de conduite zacu bavuga ngo nimero ya 36 ubwayo iravuga ko bagomba kubanza gukora ibintu byose biteganywa, kubanza kwandikira umuntu, kumuhamagara bakamwumva, agahakana ibyo mamurega cyangwa se akabyemera. Icyo byose rero nta na kimwe kigeze kiba. None se waheraho
uvuga uti mfashe icyemezo gihagarika umukomiseri watowe na biro politike. Nibyo nababajije ubushize nti muraba polisi ifunga abantu ikaba ubushinjacyaha akaba ari no bacira abantu urubanza aribo banatangiye kuri procedure ya mbere yo kubafata no kubafunga. Ibyo nta hantu biba. None we baguhagarikiye ikize? Icya mbere baravuga ngo navuye ku mbuga. Izo mbuga ntabwo ari mandatory. Nzi abantu b'abayobozi bandi turi kumwe kandi batandikiye urwandiko bataziriho. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko bavuze ko ngo je nahisemo kujya njya kuvuga ibibazo byanjye ahandi. Ibyo byaturukaga kuri statement nakoze nandika muri Rwandan, ikintu nise opinion uko mbibona ko kuvuga ko gunenga ubutegetsi no kuburwanya ari ibintu bitandukanye. Ibyo se koko twebwe twaba dutandukaniye nabo turwanya mu gihe exactement ngewe bashobora kuvuga ngo bampagaritse kuko nagiye kuvuga ibintu opinion mu kinyamakuru The Rwandan gitambutse inkuru zitandukanye kandi nabyise ko ari uko mbona ibintu. None wowe uritegura gukora iki rero? Urajurira, urabigenza gute? Uragomera ku mwanya ku ngufu, urabigenza gute? Umwanya akazi ugahabwa buriya n'umuyobozi, niba ataguhaye akazi ntako wakora. Ariko mu by'ukuri reka nze nkubwire buriya si no kuvuga ngo nari komiseri w'ubushakashatsi gusa, nashinze ihuriro nyarwanda. Ndi mu bantu 10 bashyize umukono kuri inyandiko ibyo bita founding documents, kandi nazo mfite n'igihe cyose ntarava mu ihuriro nguma ndi umumambure wa biro politiki. Ni ukuvuga ngo bagomba no kuntumira mu nama za biro politiki. Jean Paul Turayishimye wari umuvugizi w'ihuriro nyarwanda ritavuga n'ubutegetsi bw'u Rwanda RNC wirukanywe ku mirimo ku buryo bw'agateganyo. Iyi ni BBC gahuza miryango y'umva. Jonathan, turagana ku musozo. Dushimire BBC gahuza miryango yabajije Jean Paul Turayishimye, kandi ibyo yivugira mu by'ukuri birivugira ubwabyo. Aravuga ibintu ko biri, aravuga ati no kunsezerera nta gaciro mbiha, cyane cyane ko mu by'ukuri nanjye wandikirwa iryo sezererwa nta baruwa nabibonye gutyo binyura muri media. Akanibutsa yuko burya avuze byinshi, hari yavuze byinshi. Yabibukije ko ari umwe mu bashinze ihuriro nyarwanda RNC. Jonathan, kimwe nawe Jonathan najye ngarambe uri kuvuga na Dr. Theogene. Hanyuma rero Jonathan mu bashinze ihuriro, iyo tuvuze tuti FPRDMI Kagame ikora kimwe na FPRDMI Kayumba ni bamwe n'impanga, mu bashinze ihuriro hasigaye abangana iki ubwo bigaragara ko bamwirukanye uretse ko wenda nawe ashaka kuruzarwana agakora ibindi nk'uko bigenda binagaragara. Ariko hasigaye hasigaye Kayumba. Ndakubaza ibyo nzi, twavuyemo turi 4, ni ukuvuga wowe Musonera, Dr. Theogene Rudasingwa, Jihad Gahima, Joseph Ngarambe jewe, ubwo hari hasigayemo 5 kuko Karegeya yitabye Imana, yahotowe na FPRDMI Kagame. Abari basigayeho ni bande? Ni Kayumba Nyamwasa na Jean Paul Turayishimye. Abo bakaba ari aho abantu bahoze muri FPR. Noneho hakabamo n'abateruzi b'ibindi, Condo Gervais, Jerome Nayegiziki, Emmanuel Hakizimana, na ninde ndiho nibagirwa Jonathan uramonyibutsa. Ijambo ryawe. Colonel Minani ntabwo yashinze ya RNC. Uravuga mu bashinze ihuriro? Abashinze ihuriro hari uwo ngomba kuba nibagiwe. Yego banza hasigaye sikumugare twagiye turi 4. Noneho habayemo n'uwa 5 bamaze kwirukana ariwe Jean Paul Turayishimye. Ubwo 5 ubwo nuvuga ko hasigaye abandi 4 na nyakwigendera wa 6. Hasigaye Hakizimana na Igiziki na Kayumba. Yego, mwene magambo Kayumba asigaranye na MNDCDR y'abateruzi 3 mu bashinze ihuriro, kandi yabyibukije ati ndi mu bashinze ihuriro. Uzi rero ukuntu mbere yo kugira ngo agenda asenya agenda bifata byose yabanje arimbura icyitwaga Comité de Membres Fondateurs. Mu by'ukuri cyageze ihuriro aho ryageze
cyarihaye izina abantu benshi babona muri kino gihe, kabone n'ubwo RNC yapfuye nyine ku mugani w'abatwandikiye hasigaye guhamba. Ijambo ryawe Jonathan, ariko mu magambo make. urakoze nanone Joseph. Ikigaragara FPRDM Kagame yibasiye abatutsi ikoresheje Kayumba bakiri kumwe, yibasira cyane abatutsi b'abaresikape, aho nyuma igenda irimbura abahutu hirya no hino. Kayumba ari we wari ku isonga ry'iryo rimbura ry'abahutu. Kayumba yibasiye abatutsi b'abagogwe n'abatutsi b'abanyamurenge agifatanije na Kagame. Aho ahungiye arashwe, twibaza ko ari umuntu wahindutse, twumvikana ko tugiye kuzavuga iyo mikorere yose n'ibyo bikorwa byose byagiye bibaho tujya gushinga RNC. Aratubeshya, ntiyabikora, ahubwo ahitamo gushora intambara hagati muri twe. Akomeza noneho wa mwuga we wo kwibasira abatutsi cyane cyane b'abaresikape, aho mubona ageze n'aho kuzimiza Bene Rutabana. None abatutsi bari kumwe muri RNC, dushinga RNC, twari twayihaye isura igaragaza ko tugiye kuvuga ibyabaye mu mateka yacu no kubaka igihugu gihuriwemo n'ayo moko yose. None ubu abatutsi bayishizemo. Abungubu ahubwo yashoye intambara hagati, yashatse gushyira intambara hagati y'abatutsi b'abaresikape bihereye ku muryango wa Rutabana, ari nabyo wumvaga muramu we Ntwari avuga, anahindura uwo muryango ko ari rushyashya n'igihe. Ari nabyo nza no kugarukaho ku nyandiko yambabaje cyane ya mwene data wacu Garikani Gasana. Ibi byose ni amacakubiri akomeye cyane ameze nk'aya Kagame muri opozisiyo, kandi koko yaramufashije, yarayishenye. Abatarabona ibyo byose Kayumba yagiye akora bagombe kuba badafite amaso cyangwa se badafite amatwi ngo bumve. Ibi rero ntabwo rwose byari bitangaje, ni ibintu twahanuye, twavuze tukiri kumwe nabo, tubivuga dutandukanye nabo. Ubu rero nibyo ubona izi ni ingaruka rwose zihari, zirimo zigarukira nabo ba Jean Paul bari warwanya intambara kuri Kayumba, atwikoma bikomeye, yikoma Theogene bikomeye, kugeza aho nyine dutandukaniye. Hari byinshi byagiye bihita, hari n'ibyo twagiye tuvuga n'uyu munsi wa none bikaba bikigaragara. Ahubwo mwitege ibizakurikira nyuma y'ibi ngibi. Abantu baribwira ngo wenda bizarangiriraho, ntabwo bizarangiriraho. Mwitege ibizakurikiraho kuko nibyo bizaba ari bibi kurusha ibi ngibi. Joseph, urakoze, ubwo wasubirana ijambo. Urakoze cyane Jonathan. Mu kanya nyine twumvaga Jean Paul Turayishimye kuri mikoro ya BBC avuga aho hari ejo ku tariki ya 3 kuri mikoro ya BBC nyine avuga nyine ukuntu uko kumuhagarika nyine kwerekana icyo gitugu, kwerekana uburiganya, kuko byitwa ko ariwe bandikira, ariko nawe ubwo yari atarabona ibaruwa nawe yayibonye nk'abandi bose ku mbuga nkoranyambaga, arabyivugira. Muri iyo baruwa reka nyibutse, iyo baruwa yanditswe n'umuteruzi w'ibindi nayo yagize iki, niyo yanditse ku itariki ya 2 za kuno kwezi, n'uko ejo bundi. Mu byo bavuga muze ngo kuva weguye ku mirimo yawe nk'umuvugizi w'ihuriro nyarwanda ntibongeye kurangiza inshingano zawe za komiseri ushinzwe ubushakashatsi. Icya kabiri ngo bamuziza ngo wowe ubwawe
wivanye cyangwa wanga kujya ku mbuga komite nshingwabikorwa na biro politike zikoresha zihana amakuru kandi waragiye ubisabwa kenshi. Hari n'aho wavuze ko udashaka kujya ku mbuga za rushyashya. Icya gatatu bavuga nyine ngo ikosa rya gatatu bavuga yakoze ari naryo rya nyuma, ngo aho kugira ngo ukoreshe uburyo buteganywa n'amategeko atugengwa cyangwa indi mikorere myiza yaturanze, wowe wahisemo kujya utesha agaciro ibikorwa by'ihuriro ukorera hanze yaryo mu itangazamakuru no ku zindi mbuga nkoranyambaga, ukajirisha abakumva ugambiriye kubangamira imikorere myiza y'ihuriro, witwaje ko hari inama udatumirwamo kandi ari wowe wiheje wivana ku mbuga zitangirwaho amakuru yo gutumira inama. Ngira ngo rero wumvise Jonathan ibyo bahimba ariko rero hagati aho ngo wumvise uko Jean Paul amubwira ngo hari aho nawe wavuze ko udashaka kujya ku mbuga za rushyashya. Aho yavuze ukuri Jonathan, ijambo ni iryawe. Mbere yo kugira ngo dukomeze no twibaza abateruzi b'ibindi bari bakoresha ako kazi kabi nyine ko gukora amahano ya Kayumba Nyamwasa kandi nabe ejo bundi, kuko nta muntu wari ukomeye nka Jean Paul Turayishimye tubyibutse, yarakomeye cyane. Ako kazi kabi rero bakora ejo bundi nabo nyine bahetse impyisi rwose. Ejo bundi nabo ntibasigaye mu duce dutoya wenda tutaragurumana tw'iryo huriro nyarwanda RNC ririho rigurumana, iyo FPDM Kayumba iri gurumana, mu by'ukuri basigaye mu duce dutoya twa shitingi nka tumwe bitaga kiramujyanye. Jonathan, ijambo ni ryawe, ariko tugana ku musozo tumaze kumara igihe kinini. Ijambo ni ryawe mbere kugira ngo nyine tunavuge n'ibyo bya Gallican Gasana n'ukuntu nawe akomeje kuba nka yandondorwa z'ikirondwe mu bwato buriho ubuhirima, mu gihe abandi bari binyaganya ku maguru. Twatanze urugero rw'ibyavugagwa muri moyenage muri biya bihe byarangiye mu kinyejana cya 15, aho byavugaga ko iyo ubwato buriho ubuhirima, imbeba y'inyabwenge, imbeba nyine zibubamo, abantu bari mu bwato batangira kubibwirwa n'uko imbeba zitangiye gupandura nyine zikoga, ngo zikoga burya zikoga nyine zigerageza gukiza amagara yazo, n'abantu bakareberaho. Abantu bamaze iminsi bapandura Jonathan, twavuze ba Victoire Ingabire bitandukanyije na FDU. FDU yari yarananiwe kuva muri cyitwa P5, ariko nka PDP Imanzi iza kuvamo, bo babimenye kare barapandura. None rero hari n'abandi Jonathan, ariko harimo n'indondogozi z'ikirondwe nka bateruzi b'ibindi. Ijambo ni ryawe, nagira ngo nyine ugana ku musozo. Indondogozi z'ikirondwe harimo abo muri Amahoro People Congress, by'umwihariko Gallican Gasana uherutse kwandika ibintu avuga neza nk'ibyo ngibyo bya Frank Ntwari, avuga nyine ko ukomeza gutaka nyine ngo Rutabana aboneke ngo avugirwamo na Kigali. Ibyo yise ngo akamasa ko muri opposition, ibintu nk'ibyo ngibyo. Jonathan, ijambo ryawe. Urakoze muvandimwe Yosefu. Ntabwo ndi bugire komantere nyinshi, gusa nagira ngo nibutse abantu badukurikiye kureba muri iyi baruwa uyu muteruzi w'ibibindi mukuru wa RNC yandikiye Jean Paul Turayishimye muri izi ngingo, mbega ibyaha bamurega. Abantu biyumvire neza, wagira ngo ni DMA ya Kagame yabyanditse ko ishaka guheza cyangwa kwirukana. Ngo kuva yeguye ku mirimo ngo y'ubuvugizi bw'ihuriro, ngo Jean Paul ntiyongeye ngo kurangiza inshingano ze ngo nka komiseri ushinzwe ubushakashatsi. Icya kabiri, ngo ubwe ngo yivanye cyangwa yanga ngo kujya ku mbuga ngo komite nshingwabikorwa na biro politike zikoresha ngo zihana amakuru, kandi ngo yaragiye abisabwa kenshi. Nawe unyumvire, noneho ngo hari naho yagiye avuga ko ngo adashaka ngo kujya ku mbuga ngo za rushyashya.
urabyumva noneho ko mu by'ukuri bigaragaye ko nk'uko twari dusanzwe tubivuga ni rushyashya nyine, ni nayo mpamvu n'ibintu byabo rushyashya ibimenya hakiri kare. kubera iki? Kubera ko abenshi muri bo bakorana na Kigali, batanga aya makuru yose. Ku cya gatatu ngo bakavuga ngo aho kugira ngo ukoreshe uburyo ngo buteganywa n'amategeko ngo cyangwa indi mikorere myiza ngo amategeko abagenga ngo yabaranze, ngo we yahisemo ngo kujya atesha agaciro ngo ibikorwa by'ihuriro ngo akorera hanze yaryo ngo mu itangazamakuru ngo no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Bivuga ko uri muri RNC nta handi ashobora kugira icyo avuga mu makuru, gutanga ibitekerezo bye uko abyumva mu bindi bitangazamakuru. Mbega ni nk'imbohe ya DMI ngo akajijisha ngo abantu bamukurikira cyangwa abamwumva ngo agambiriye ngo kubangamira imikorere myiza y'ihuriro, ngo yitwaje ko hari inama ngo adatumirwamo, ngo kandi ari we ngo wiheje ngo yivana ku mbuga zitangirwaho amakuru yo gutumira amanama. Ngo ibyo byose rero nibyo bashingiyeho mu by'ukuri ngo bamwirukana. Abadukurikiye bazongere basome muri iyi baruwa bumve neza ko ibyo tuvuga by'imikorere ya DMI Kayumba nabo bateruzi b'ibibindi Kayumba abwira ngo nimwandike bakandika bagahurutura ibyo yabatekereye, ko mu by'ukuri ari ibintu by'agahomamunwa. Ugira ngo ntibagira n'ubwenge n'ibikangiye yarabahahamuye. Ubundi nta muntu ufite ubwenge ushobora kwandika ikintu nk'iki ngo arandikira umukadre cyangwa se umumambure fondateri washinze organization bakoreramo ngo amwandikire ngo yivanye ngo ku mbuga ngo bandikiranaho, ngo kandi ajya kuvugira ku maradiyo yo hanze no kwandika amartikire y'ibitekerezo bye ku bindi binyamakuru. Ibi biratangaje kandi birababaje. Gusa icyiza ni uko ukuri kugenda kujya habona, abantu bazarushaho gusobanukirwa no kwitandukanya n'imikorere ya FPR-DMI Kayumba na FPR-DMI Kagame, MRND-CDR Condo n'abo bakorana. Jonathan, mbere yo kugira ngo uvuge kuri Amahoro People Congress na Gallican Gasana na leta y'amahano yanditse uze kuyivuga vuba, nagira ngo nibutse ko aho muri Canada atuye umuriro nyine ugurumana nk'uko twabivuze. Bavuze ngo bahagaritse by'agateganyo mu by'ukuri kwirukana abantu baho b'abakadre bakomeye, ni ukuvuga Simeon Ndwaniye umuhuzabikorwa w'akarere ka Windsor, ariko akaba na mukuru wa Ben Rutabana, Jean Paul Ntagara umuhuzabikorwa wungirije umucungamutungo w'intara ya Canada n'akarere ka Ottawa Gatineau, Ashire Kamana komiseri ushinzwe ubukangurambaga mu ntara ya Canada umuhuzabikorwa w'akarere ka Ottawa Gatineau, na Tabita Gwiza komiseri ushinzwe abari n'abategarugori mu ntara ya Canada umubitsi mu karere ka Windsor. Tabita Gwiza nawe nibutse ko ari mushiki wa Ben Rutabana. Mu yandi magambo, Kagame uko ari hatoteza abo kwa Rwigara, abafitanye isano na Rwigara, urabona ko na Kayumba ari ibyo ariho akora, ariko abo muri Canada kimwe nabo mu Rwanda nabo barwanya uko bashoboye, ariko nabo muri Canada bavuze bati turanze nta n'amategeko mukurikije. Nabo rero ejo bundi rwose banditse ku itariki ya 30 Ugushyingo 2019 ibaruwa bayishyiraho umukono babwira bariya bateruzi b'ibibindi bati ibyo bintu byanyu ntibikurikije amategeko ntabyo twemeye. Binasohokera rimwe n'ibyo n'iryo tangazo Jean Paul yakoze rikaba nyine rigatuma bahita bamuhagarika bukeye bwaho. Jonathan, rero nagira ngo ufate ijambo, ariko mbanze nkubaze kuko muri niyo baruwa ya Canada mu nyirabayazana baje no kwihaniza Condo Gervasi, baramwihanije bihaniza n'abandi barimo na Corneille Minani.
Kone Minani ngo sigara umucungamutungo ngo wari umucungamutungo mu by'ukuri Trésorier General wari umwanya wa Micombero twari tuzi ko yapanduye amaze gusenya ihuriro arangirira pandura ariruka yagiye kera we umwaka rwose ndumva urenze ibyo nagira ngo najye mbivuge wenda niba ugira icyo ushaka kongera kubivugaho wagira icyo ubivugaho nagira ngo rero noneho ufate ijambo rwose usoza Jonathan ijambo ni ryawe ukanibutsa ko Etienne Mutabazi bwoba rwose umutezi w'ibindi ubana na Kayumba Nyamwasa muri Afurika y'Epfo mbisubiyemo umunyabwoba umutezi w'ibindi umunyabwoba niwe Kayumba Nyamwasa niko umuntu yabivuga rwose atibeshye na gatoya. Kayumba Nyamwasa yamugize umuvugizi we usimbuye Jean Paul Turayishimye wari bumazeho imyaka 9 uko n'abari abavugizi b'ihure baba abavugizi ba Kayumba mu by'ukuri uko niwe uri bikora byose. Ijambo ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph, nta icyo ndi bwongereho ku byo ubanje kuvuga, gusa icyo nashaka kugaruka kuvugaho cyambabaje cyane, ntatekerezaga ko rwose Gasana Garikani nk'umurescape, nk'umuntu uzi uyu muryango wa Ben Rutabana, ntabwo yari akwiye kugwa mu mutego wa Kayumba Nyamwasa ngo yandike aya mahano. Iyi nyandiko ye mbona ishobora kuba yarasohotse wenda ari kuwa 2 kuri 19 mu kwa 11 k'uyu mwaka, aho yayise ngo akamasa muri opposition, ngo intambara imwe mu zibanziriza iya nyuma. Aragira ati ngo hashize amezi atari make hari umuyaga mu mashyaka atavuga rumwe na leta ya Kigali. Iyo muyaga ikaba ahanini yarakuririjwe cyane ku kibazo cyiswe icya Ben Rutabana, aho kuburirwa irengero rye byabereye bamwe intandaro cyangwa se icyitwazo ngo bagere ku migambi yabo. Aha ni naho mfite hanteye umubabaro nkurikije uko nzi Garikani ni ibiki byaba byaramuteye. Ubushize twavugaga tubanenga nk'abarescape, nk'abantu bari muri Ibuka ikorera hano hanze. Iyo Ibuka ikuriwe na Masozera Etienne, niwe babana mu ishyaka Amahoro, bakagombye kuba barananditse ibaruwa yamagana iribura rya Rutabana, bakaba barananditse ibaruwa yamagana Kayumba inamusaba ko akwiye gukora ibishoboka akagarura Ben Rutabana. Akaba ari utinyuka kwandika ibintu biteye bitya. Byarambabaje nk'umuvandimwe we, bimbabaza nk'umuntu dusangiye uru rugamba rwa politike rwo kurwanya imikorere mibi ya Kagame na gatsiko ke gakorera mu bugome n'ubutindi. Ariko noneho watekereza uburyo Garikani yagiye kwemera kugwa mu mutego wo gushyigikira Kayumba muri aya mafuti yo kurigisa umusangirangendo bari basangiye uru rugamba. Wakwibaza utese ni abahe bazi mu bateye Garikani kugira ngo ajye kwandika aya mahano ateye atya. Ngo hashize amezi atari make hari muyaga mu mashyaka atavuga rumwe na leta ya Kigali. Iyo muyaga ikaba hanini ngo yarakuririjwe cyane ku kibazo cyiswe icya Ben Rutabana, ngo aho kuburirwa irengero rye byabereye bamwe intandaro cyangwa se icyitwazo ngo bagere ku migambi yabo. Ese yaba we atekereza ko amaraso ya Rutabana cyangwa urukundo umuryango we umukunda cyangwa se abandi inshuti ze n'abavandimwe be, we kuri we ntacyo bimubwiye?
ku buryo ashobora gukoresha imvugo zimeze zitya. Kuba Kigali bisimbukiraho, Kigali turarwana nayo, ishobora gusimbukira ku bintu ibyo ari byo byose, ariko noneho niba bikozwe n'umuntu uri muri opozisiyo, ni gute we nk'umuntu noneho kandi nk'umuresikape ashobora gutinyuka kuvuga amagambo ameze atya, adashobora no gutinyuka kwamagana ibikorwa nk'ibi biri muri opozisiyo? Ese we yumva ubu we azagendana urugendo rungana iki na Kayumba? Yumva bashobora kugendana urugendo rungana iki? Niba Kayumba abona ahereye kubo yaroshye mu mashyamba ya Kongo, ba Mudasiru Habibu na bagenzi be, akabona akaga bahuye nako, akabona uko bagaragaza agati mu nkiko, Kayumba akabihakana ndetse na bagenzi be n'abo bateruzi b'ibindi bakabihakana, akareba ibyo abo bacondo na babahunga bibwiraga ngo bazafatanya na FDLR, bakareba akagambane bakoreye FDLR, bakareba impfu zimaze kuba muri FDLR, bakareba akagambane bakorera muri FRN, bakareba akaga FRN imaze guhura nako. Yumva azagendana na Kayumba urugendo rungana iki? Nagira ngo musabe ejo nawe ubwe atazamera noneho nka kakamasa k'inkunguzi kari gase mu buryo bw'intorezo, ashaka uburyo asaba imbabazi umuryango wa Rutabana ndetse n'abakurikira izi nyandiko yandika, agerageze kwerekana byibuze ko atabikoze wenda ashaka kugira uwo atera ikibazo mu muryango wa bene Rutabana wabuze, n'ubu twese duhangayikishijwe no kugira ngo turebe ese uyu muntu yabuze kubera iki, n'iki gituma Kayumba adashobora guhaguruka ngo yerekane aho bene Rutabana ari, cyane ko bakoranaga kandi bamaze igihe bakorana. Yosefu, nta kindi kintu narenzaho kuko inyandiko ni ndende, ntabwo nayisoma yose ngo nyirangize. Nagira ngo mpere kuri kariya gace, abashobora bazayibona bayisomere, cyangwa abayisomye bazatekereze nk'abantu barwanya, koko niba barwanya Kagame, ko badakwiye gukoresha imvugo ziteye zitya igihe habuze umusangirangendo wabo, ahubwo baba bakwiye guhaguruka bagashyira hamwe amaboko yo kugira ngo bashakishe uwabuze ndetse banafate mu mugongo umuryango we. Jonathan urakoze. Twavuze muri kino kiganiro ukuntu atuma abateruzi b'ibindi, ariko noneho arabona ibyo abateruzi b'ibindi bitagihagije, anatumye murumuna we w'umwirasi mu by'ukuri w'umunyamutima mubi mutindi, birazwi tuzanabigarukaho. wita umuvugizi tuzaba twumva ibyo avuga. Hanyuma ubushize mu kindi kiganiro twari twamaganye ibintu byari byaje byitwaza Imana, aho Charlotte Mukankusi yaje akavuga ngo ni umuvugizi w'Imana, ngo batazakurikira Kayumba n'akazi kabo. Aho umuntu akaba yikwibaza niba Jean Paul Turayishimye niba yemera ibyo Kayumba akora hari aho cyangwa atemera Imana. Tuzanabigarukaho Jonathan. Uriya Charlotte rwose wakoze twaramwamaganye kuza ukora escroquerie witwaza Imana kugira ngo uze ucuruze amahano, ucuruze umwicanyi w'umujenosideri witwa Kayumba Nyamwasa, unamaze n'abasangirangendo. Jonathan rero tujye kumusoza kumenya uriya mudamu Mukankusi, uzumve inanga y'umudamu waririmbye indirimbo bita Nyiramaritete. Yewe ukunze kumwita Nyiramaritete, uzayikurikire wumve. Bagiye ko Charlotte Mukankusi umwita Nyiramaritete, ngo harya ngo ni Imana y'ingore, ikintu nk'icyo ngicyo sinzi ukuntu icyo bivuga. Uzayikurikire wumve ubuhanuzi uri muri Nyiramaritete. Nzakurikira ibya Nyiramaritete. Urakoze cyane.
nagira ngo rero ndangize nshimira abantu bose bagiye batugezaho amakuru yabo banatubwira n'ibyo rwose bakora za reaction bavuga bati ibyo mwahanuye byarabaye buri wese nawe utabibona kereka wenda udafite amaso. Hagati aho ngaho hari reaction nakunze y'umuntu witwa Kamanzi Roge, ni reaction ku itariki ya 2 z'ukwa ejo bundi itariki ya 2 z'ukwa 12 yanditse ku rukuta rwe ngo RNC ngo ni butike. RNC ni butike ya Kayumba na muramu we Frank Ntwari, abandi muri indorerezi ibicuruzwa. Arangiza avuga ati free Rutabana, mu yandi magambo murekure Rutabana. Jonathan, urumvise? RNC ni butike ya Kayumba na muramu we Frank Ntwari, abandi muri indorerezi ibicuruzwa. Icyo cyapa rwose cyo kuri Facebook cy'uwo Kamanzi Roge mushimire, yarabibonye neza kandi ni umukunzi wa Ben Rutabana nk'uko bigaragara, nk'uko anabyivugira ati ni murekure Ben Rutabana. Abandi rero batwandikiye navuga nk'uwagize ati hari uwagize ati reka nze mbirebe gato, hari uwagize ati ubuhanuzi bwanyu burakomeje. Ati umuteruzi w'ibindi ngutinya Kayumba Nyamwasa bitangaje. Aho ngaho yavugaga uriya Kayumba Nyamwasa nyine amaze kugira ngo ni umuvugizi usimbuye Jean Paul Turayishimye, bakabana bana haya nyine azajya ajya gucinya inkuru nako asanzwe ayicinya bimworoheye. Hari undi ugira ati RNC yarapfuye yabuze abayihamba. Akongera ati najyaga avuga ko Jean Paul Turayishimye atari umuvugizi w'ihuriro ahubwo yari uwa Kayumba Nyamwasa. Ati Kayumba Nyamwasa ashyizeho umuvugizi yizeyeho ubwoba no guhakwa kandi babana muri South Africa. Imaka ku mugani wa Theogene Rudasingwa. Uwo n'undi ati mwitege intambara ya Kayumba Nyamwasa na Jean Paul Turayishimye ntawe umenya shebuja nka Scott. Nanone ati Mukanya Serge yavuze itangazo aho hari kuwa mbere ejo bundi kuwa mbere wa kino cyumweru dutangiye. Ati Mukanya Serge yavuze itangazo rishyiraho umuvugizi mushya wa Kayumba Nyamwasa, yirinda irivuga ku ihagarikwa rya Jean Paul Turayishimye. Ibyo rero nabyo ni urumva ko abantu bagenda babona nyine ayo manyanga yose kwa Kayumba. Undi yatubwiye ati nimuzakora ikiganiro muzerekane ko ubuhanuzi bwacu bwatashye. Ati muzerekane uko Kayumba Nyamwasa yakoresheje ba Scott be muri DMI kurwanya abantu bari bafitiye RNC kamaro, barimo cyane cyane bayishinze. Ati muri abo yakoreshaga ati Jean Paul Turayishimye yari ku isonga. Ati muzibutse kandi cases za Rutabana na ba Mudasiru. Ati muzerekane cases za ba Nkubana. Ati n'abashinganye ihuriro na Kayumba Nyamwasa nka Joseph Ngarambe, Musonera, Jonathan Gahima, Gerard na Theogene Rudasingwa. Ati muzerekane ko RNC yapfuye hasigaye imihango yo kuyihamba izahambanwa na P5. Ati muzerekane kandi ko RNC isigaje kuba ishyaka ry'abateruzi b'ibindi abahutu muri tendency ya MNDCD, kuko Kayumba FPRDMI Kayumba yatsinzwe igomba guhambwa cyangwa se ikamanika amaboko igasanga FPRDMI Kagame. Ati muzashimangire ko FDU igomba guhitamo guhakwa kwa Kagame, kwa FPRDMI Kagame, cyangwa se igatsimbara kuri ideology imikorere ya MNDCD. Nshuti rero mwari muduteze amatwi, nawe Jonathan Musoni ngushimire, mbashimire mwese muri kino kiganiro mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe. Nibutse ko cyari ikiganiro Affaire Ben Rutabana ijisanga ya Habibu Mudasiru, igice cya 4. Ni affaire zikomeye muri no minsi 15 kuva twabagezaho igice cya 3. Nshiti muduteze amatwi mwabonye ukuntu nyine ibintu byakomeje rwose kuba byinshi cyane, ndetse
ibyabaye twagerageje ku bintu uko dushoboye none iba isaha 1:45 ya kino kiganiro. Mwari kumwe nanjye rero n'ingeso mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musoni muri gice cya kane cy'ikiganiro affaire Ben Rutabanije isanga yabi Mudasiru. Nshuti rero aho bwije rwose mu daraharyana aho bwakeye naho musarure mugwize mukora akazi rwose kandi mugakore mu buryo bwiza. Amahoro y'Imana. Mu kurangiza dukomeze twibanda rwose mu gusengera mugenzi wacu Ben Rutabana. Ntabwo yigeze umutindi, ntabwo yigeze umuntu w'umunyavangura nk'abiya bintu bavuga. Yagiye aroha mu bintu ariko muri rusange rwose ari umuntu mwiza cyane ukunda abantu. Nibyo tugomba kumusangira nako aracyari kuko twizere ko akiriho rwose. Dukomeze dusenge, dukomeze kandi twotse igitutu FPDM Kayumba bave muri ariya yo gukomeza kurimanganya bakoresheje abateruzi ibindi. kandi Kayumba niba koko tuzi ko ari ikigwari ariko yarakwiye kuza akagira icyo avuga aho gukomeza gutuma ba nyiramaritete abo ngabo na n'uriya mwirasi muramuwe Frank Ntwari umufasha ibikorwa by'amahano. Turangize tubashyiraho ino ndirimbo ingwe ikundwa nako singwe ikundwa ko twarayibonye igihe bafungurwaga baje bayibyina ba Adeline Rwigara. Reka tubashyiriyeho nyine. Hari n'umuntu bagiye kuvuga abantu bakoze rayisha n'uwavuze ati abantu barigishe Rutabana rwose Imana izabakorera ibitangaza. Bati kuva Adeline nyine yavuga ko ari ku mavi nyine asengera musaza we. Imbere yawe birashoboka.
imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere